Ugende wifatire imboro gutya. Uyifate, uyinyenyerize intoki, nurangiza uyonke, ujye uyimanuka, wongera uyizamuka, uyonke, uyonke, uyonke. My God. Kwa kundi uyonka, umugabo azagera aho yumve neza neza atangiye guswera. Muri kwa konka, ujye ugerageza ntukozeho amenyo, ahubwo wowe ugerageze ukoresheho ino minwa cyangwa se n'ururimi gutyo gutyo nyine, ugenda ukoresha ururimi, apana amenyo, kuko ushobora kuba yashyukwe, ukaba wagira nka kuriya asa nkaho ashakitse, nkaho abishaka, ashaka kuyizamurira mu menyo, akaba yakomereka, ntabashe kuba yabyumva ako kanya. Ariko iyo sentiment zije gushyira cyangwa se yarangije, imboro hari ukuntu ihita igenda iba nyoya, yegeranye, izana ibinkanyara ukuntu, igahita iraburiza, sibyo? Noneho rero sasa ngiye kukwibira akabanga. Mu gihe we wamajije kuyonka, igeze mo hagati, umugabo ashobora kumva yuko ashaka guswera. Wowe uzakora iki? Uzahita usa nk'ubumba iminwa. Noneho kwa kundi imboro yabaye arimo kubumba iminwa, ujye ugenda agenda acumitamo, acumitamo iminwa wayibumbye, sibyo? Noneho namara kuyishyiramo, agenda acumitamo, nawe ewana usa nk'ubumba iminwa, ariko uyibobereze ku buryo imboro izajya ijyamo ewana, noneho agasa nkaho irenga igera ku munwa wayo w'imboro ku buryo.